Nongeye kubasuhuza cyane. Iyi ni season 2. Turi kwiga bino bibazo babaza mu kizamini cyo gutwara ibinyabiziga provisoire. Wabyize, provisoire yawe urayitahana. Ababikoze bo baguha ubuhamya, kuko nanjye ni ibi nakoresheje. Nasomye igazeti, ndangije njya muri ibi bibazo. Nakoze inshuro imwe gusa. Ibibazo rero byiteho, urayibona provisoire. Ujye ukurikirana season 1, twarayisohoye. Ibibazo bisubije neza cyane ni ukukibona ugahita ugifata nyine, uhita wansarikira aho ngaho, nta byo gutekereza ibintu byinshi. Byaba byiza ukaba waranasomye n'igazeti nyine, kugira ngo umenye n'amategeko y'umuhanda, kuko uzakenera no gutwara. Twari tugeze rero ku kibazo cya 12 kivuga ngo: umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi ashobora kunyura mu kayira nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira. Umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira: A. Umuvuduko w'abanyamaguru. B. Ubugari bw'umuhanda. C. Umubare w'abanyamaguru. Urabona ko nyine nta gisubizo kirimo, ubu igisubizo ni D. 13. Ku byerekeranye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe ariko ntibireba amatara akurikira. Ese: A. Amatara ndanga. B. Amatara ari imbere mu modoka. C. Amatara ndangaburumbarare. D. Igisubizo byose nibyo. Ikibazo mwacyumvishe. Ku byerekeranye n'ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe ariko ntibireba amatara akurikira. Iyo amatara bitareba ni amatara ari imbere mu modoka, iyo washyiramo ayo wifuza yose. Ubwo igisubizo ni B. 14. Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni: A. Kilometero 25. B. Kilometero 70. C. Kilometero 40. Urabona ko nta gisubizo kirimo, ubwo igisubizo ni D. 15. Uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza babwita? Uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza babwita: A. Feri y'urugendo. B. Feri yo guhagarara umwanya munini. C. Feri yo gutabara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo aha ni feri yo gutabara. Urabona ko iki ngiki namwe mwari mukizi. 16. Nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahure tungahe? Nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahure tungahe? A. Tubiri. B. Dutatu. C. Kamwe. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni uko buri kinyabiziga gitegetswe byibuze kugira agahanagura kirahure kamwe. 17. Amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimywa mu bihe bikurikira: A. Iyo umuhanda umurikiye umuyobozi abasha kureba muri metero 20. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ibindi. Iyo Ari mu nsisiro. Ibisubizo byose ni ukuri. Ikibazo muracyibuka? Amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimywa mu bihe bikurikira. Mbega ni ngo ni ryari amatara maremare uzayazimya? Iyo umuhanda umurikiye umuyobozi abasha kureba muri metero 20. Icyo si cyo. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ibindi. Iki ni cyo. Bivuze ngo iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ibindi, ni ngo nicyo gisubizo cya nyacyo. Ubwo igisubizo ni B. 18. Ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga abiri y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeranye amatara akurikira: itara ndangamubyimba, itara ryerekana icyerekezo, itara ndangaburumbarare. Ibisubizo byose ni ukuri. Ibi byose ni ukuri, namwe murabizi. 19. Ubugari bwa romoroke ikuruwe n'igare cyangwa velomoteri ntiburenza ibipimo bikurikira: santimetero 25, B santimetero 125, C santimetero 45. Murabibona ko nta gisubizo kirimo, ubwo turafata D. 20. Ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegerereza ahantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira: Ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegerereza abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira: A ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku binyabiziga. B ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso. C ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma. D, A na C ni ibisubizo by'ukuri. Murabizi ko ari itara ry'icyatsi rishyirwa imbere, ubwo igisubizo ni A. 21. Za otobisi zagenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri asa n'icunga rihishije amyasa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira: Za otobisi zagenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri asa n'icunga rihishije amyasa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira: A amatara abiri ashyirwa imbere inyuma, B amatara abiri ashyirwa imbere, C rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, D A na C ni ibisubizo by'ukuri. B na C. Murabizi ko rimwe rishyirwa imbere irindi rigashyirwa inyuma, bivuze ngo igisubizo ni C, rimwe rishyirwa imbere irindi rigashyirwa inyuma. Itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira. Itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura muri metero intera ikurikira: metero 100 ku manywa na metero 20 nijoro, metero 150 ku manywa na metero 50 nijoro, metero 200 ku manywa na metero 100 nijoro. Murabona ko nta gisubizo kirimo, ubwo aha ngaha uhita utora D ivuga ngo nta gisubizo kirimo. Iyo umuvuduko w'ibinyabiziga, icyo ni ikibazo cya 23, iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga kilometero 50. mu isaha ahateganye. Bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera: A 100 m, B 200 m, C 50 m, D 150 m. Murabizi ko ari muri 50 m. Ubwo rero utora C nivuga ngo 50 m. Ikibazo cya 24: Birabujijwe kugenza ibinyabiziga bigendeshwa na moteri na za romoroki zikururwa nabyo iyo ibiziga byambaye inziga zidahagwa cyangwa inziga zikururuka zifite umubyimba uri hasi ya 4 cm. Birabujijwe kugenza ibinyabiziga bigendeshwa na moteri na za romoroki zikururwa nabyo iyo ibiziga byambaye inziga zidahagwa cyangwa inziga zikururuka zifite umubyimba uri hasi ya 4 cm, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira: A ku binyabiziga by'ingabo bijya ahatarenga ibirometero 25, B ibinyabiziga bihinga, C ibinyabiziga bya polisi. Murabona ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ubwo urahita utora D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 25: Igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari: A ahanyurwa n'amagare na velomoteri, B ahanyurwa n'ingorofani, C ahanyurwa n'ibinyamitende, D nta gisubizo kirimo. Murabizi ko kariya aba ari ahanyurwa n'ibinyamitende, ubwo igisubizo ni C. Nizeye ko ibinyamitende byo mubizi. 26: Ubugari bwa romoroki ntiburenza ubugari bw'ikinyabiziga kiyikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira: A igare, B velomoteri, C ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo hano murabizi ko ari ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Ni ukuvuga ngo ubundi ibanga ryo kuri provisoire, iyo umaze kumenya biriya bimenyetso bimurika, ibyapa, imirongo yo mu muhanda, ukaba uzi icyo bigiye bivuze, ibibazo babiterura gutya bimeze gutya. Ndi kukibasomera niko bakizana, ntabwo bagihindura. Wowe icyo ukora ni kimwe, ni ukuza uko bakivuze ukakireba, warangiza ugatoramo kino gisubizo turi gutanga, nta kindi. Amanota 12 yawe rwose, na 20 kuri 20 wayabona, ntabwo 12 wayabura ibi bibazo wabyize neza. Reka rero dusoreze ahangaha, tuze gukomeza mu kanya. Murakoze, Uwiteka abahire.